Yes kabisa, yes ndabasuhuje ndi nyawe Brooklyn muvugana ku munsi wa none. Iyi Desk Media, Desk TV, kora subscribe tetwana buri munsi. Twaje kwigara mu ishuri n'ibisanzwe, ni mwarimu wanyu urabigisha ku buntu nta giceri mutanze. Turatangira movie yacu uyu munsi, ni short movies kuva Pakistan. Uyu mutipe murebe arabyina no mukire, umurebe imyenda yambaye, rebe ipantaro sha arateze. Duheruka ari guteka umurete, ari gukuramo shawe ibirungo. Turatangiye. Waba ukize ni isomo ugomba kwiga mu buzima. Short film by Twins Lion Film. Ni isomo ugomba kwiga. Reflection. Uguhindukira. Ni ngo wirebe winyuremo nawe wirebe icyo ufite n'iki. Ni isomo twige, waba ukize cyangwa ukennye ugomba kwiga. Ntiri gucika, ugira icyo ukuramo nawe. Tutangiranye abakanuye hano. Urebe. Wumve. Turabona. Uratekereza iki? Not bad. Ntago ari bibi. Not bad. Ntago ari bibi. Ndavuga Interesting hai. ngo biratangaje, ngo umuntu icyo kiremwa gitangaje cyo ku isi. Biratangaje cyane. Ntawe nubona nabivanaho amaso rwose. Ndakeka izi ndorerwamo rero ziri kumagira yego. Ariko ntago nzi impamvu ziri kumagira, ndatekereza rero ariko ziri kumagira pe. Impamvu nuko rero ikiremwa giteye ubwoba kiri ku isi. Okay, ndabibona. Tekereza izi ndorerwamo zuzuye umujyi wose, tukazimanika zikuzuye umujyi wose, aho buri wese azajya amnyura akazibona, akajya yibona wowe ubwanya bw'isoya nyayo. Bashaka kuvuga ngo niyo gahunda yateguwe kugira ngo twese ibyo twibonamo. Yarumva idatangaje. Nishimiye ko bikunze, ariko ikigo nicyo kitabikunda. Nzi ko nazitanze bari amakore 300 yose ni byiza. None komeza uzitegerezemo neza. Ndagaruka mu kanya. Aramusezera yishimye, ariko ntago amwishimiye abe namba, ahita kunja isura. Urebe wumve abantu tubana nabo. Nyamagaye mugenzi we, hewa Kashifu. Yego Danesh. Umeze ute? Ndakeneye ndakomera, ariko ndi kwa Imurani neza mu rugo we. Mwarahuye? Oya. Twahuye mu mezi ashize. Ese ibintu bimeze neza? Yamaze gusara. Naje kumureba gusa, ariko yamanitse indorerwamo nini imbere yanjye. Iri kumbwira ngo umuntu icyo kiremwa kibi kwisi. Ariko umwe agashaka n'ubishya kubishyira mu mujyi wose. Cyane se? Ese ibyo yashaka kuvuga iki? Nanjye nicyo nshaka kumenya. Ariko ndakubwira ukuri, amaze gusara pe. Noneho banza umenye ikiri kujya mbere kuri we, ikibazo afite. Nakomeza kwitwara gutyo ureke mbimenye tucyo dukora. Umva Kashifu. Ndavuga twamureka wenyine. Igihe cyose ari ntago tuzi ibyo yari gukora. Umva nkubwire inshuti, ntago twavugana umungu bumva. Ahita musezera nabi cyane. Ikibazo ufite ni ikihe? Ndagukunda. Ariko nawe ubuze ubwenge bro. Danesh aramukupa. Wa undi aragaruka, byiza cyane. Ese azaza ryari? Vuba. Ibiro byongeye gufunguka se? Oya. Ntabwo asubira mu biro. Oya. Kazi naragaretse. Ndaramwitegereza aratungurwa. Retse akazi. Kubera urabikunze nabyo. Aramujijisha. Ibi ni ibiki? Ni impano yanjye kuri wowe. Ararakara. Mbaye Imurani. Waretse akazi. Ngewe ubu ngubu kuva ndashaka gukora ibyo nshaka. Ushaka gukora ibiki? Ubwanditsi. Kwandika cyane. Uzandika ibiki? Inkuru, imivugo, indirimbo. Atangira kumurimbira. Ese utinye kumeneka umutima Imurani. Ashobora gutandukanya ukwezi kagucamo kabiri. N'umutima wawe no kuyawugenza agenda yishimye, ariko yarababaye. Mbega umwanda. Hawe ati mbega umwanda. Kari akazi keza koroshye, kuki wakaretse mbwira? Ese simondorerwamo uzazimanika? Niko mugenzi wawe mubaza. Ese kuri kumbaza ibyo? Umushahara mwiza, ariko akazi atari keza. Nari ndambiye gukora nkorera ubucuruzi. Akazi kanyishyura neza, ariko ntago katumaga nishima. Ariko sawa ubuzima bwo kwandika gute? Ntago ari birenze. Nta muryango mfite wo gutunga. Niko yamusubije. Reba Imurani aramwegera. Uyibuka ko uri umunyempano mu kwandika, ariko ikino gacyo gihe cyo gutangira bundi bushyashya. Ntago twe turi ingimbi. Dukore. Reka nk'igitekerezo. Arakomeza aramuyobye. Ese ziranderwamo
wazimanitse mu cyumba cyawushushanyirizamo. Uyu biramubabaza ku buryo iki ari cyo kintu bazamaza bajya babona bakinjira iwabo. Umva uyu Imran birahagije yarakaye, ntabwo nshaka bino bintu biteye ubwoba. Ariko si ikibazo ufite n'iki, kuki uri kuvuga umwanda? Guhindura imibereho yawe kugihe nk'ikigezemo, wamaze guhinduka neza umuntu wa katuni neza wiberamo. Ndarababara wowe ntabwo wakunze zino ndorerwamo. Oya Imran ntabwo ari cyo ngamije. Ariko se izi ndorerwamo z'ubugoryi n'iziki? Niyo sinazikunze sinanazumva. None se kuki wambeshye? Nahuye nawe nyuma y'ukwezi umuntu utangiye kwitwara mu buryo budasanzwe. Ntabwo nshaka ko kubera umuntu mubi rwose, birahagije turekere. Ariko se byagenze bite? Aramubaza. Ubuzima bwawe bwose ni uko wavuga uri wenyine? Nasomaga ibitabo nkitekerezaho, ntekereza ko ubuzima atari bumwe. Nza kumenya umenya iki? Yuko abana ari byo biremwa bibiri ku isi, nawe uri umuntu. Ariko inzira nahisemo kugendamo, naje gusanga abantu bifungiranye mu imbere mu itegeko ry'ibimera. Inyoni ziraguruka nta kibazo, inyamaswa zigatembera zikagenda uko zishaka, ariko twe dukomeje kwanduza isi. Ibibazo ni byinshi mu buzima, uburyo tutanabitekerezamo. Nese n'iki kindi twakora? Turekere gukora tuse twicare mu rugo? Aramubaza kandi nibyo koko. Nese kuki tutakwicara tugahagarara kwanduza ikirere tukabuze busanzwe nk'uko byari bisanzwe? Ndashaka ngo buri wese ajye yireba uburyo ari mubi. Kuki se abantu bo uribagirwa yuko na virusi ziva mu nyamaswa? Ariko kuva mu nyamaswa imwe kujya mu ndi muntu, ninde se ushinzwe kuyikwirakwiza cyane no gukwirakwiza virusi? Niba ukeka ko tuzeba muzi nyamaswa n'izindererwamo tugatangira kubona ko turi abantu babi, ndagushimiye, ariko wibeshye nta kibazo. Ntabwo bazabyitaho ko bazita ku nyamaswa, bwibura bazagabanya ibikorwa byabo bibi. Ariko si ubuzima bwacu bufite ikihe kibazo cyose nk'iki? Abantu tugakwiye gufatanya, tukitanaho, tugakundana. Ariko rero uretse bikwirukanka ku nyuma y'amafaranga, ubwamamare n'itsinzi, ibintu byose bitari iby'ingenzi ntabwo twe tubyita. Ibintu by'ingenzi ntabwo tugiye cyo kubyita iby'ingenzi nk'ibiyezi, amahoro n'ibyishimo. Kandi nibyo koko igihe nitumara kureka igihe kizagera nko mu myaka 20 tuzaba tugihari, aho tuzaba turiho ariko tugahagarara kubaho. Nicyo gihe tuzamenya yuko abantu ari wowe uri kuva. Ibyo byose ni ubusa. Nyumva nkubwire, ongera gerageza usubire ku kazi nanone, wongere ugerageze ukore. Nyumva Imran, ndi inshuti yawe, ndaguhangayikiye, ndi kubikora ku nyungu zawe. Utegereje ushaka byose, nushaka ubuye kari ubugoryi, ibigirwe ingingo. Reka tujye gutwara, ajya kugushakira ibyo kurya. Ndagutegereza. Ubona nshaka kumujijisha? Ntaho ndi bujye. Imran yarakaye, yarabisha. Ntago ari kumwumva mu by'ukuri, kandi ni Imran kuvuga nibyo. Reka dutumize ikintu cyo kurya no mu rugo. Oya, urashaka iki? Imran yarakaye. Impinduka zaje mu buzima bwanjye, nta kintu na kimwe nkeneye. Ukeneye pizza? Aramuyobya. Mbanza nsubize. Danesh mwibuke ntago yishimye, ntaribi. Ndagusubiza. Ese wowe ubuzima bwawe ni uki? Umeze neza? Ntago nkeneye zino ndirwamo, nta ndagenda nke mfite. Aha, Imran arahaguruka yicara neza. Nta kintu ushaka mu buzima bwawe? Ahari wenda, ariko si ngombwa. Nyine nko guhindura akazi nkashaka kandi kazi. Ya sawa. Imran araseka arahaguruka. Ngo nsubize ikibazo kimwe rero sasa muzikuri. Ese uraza kumva icyo ndi kukubwira? Mbaza. Uramutse ufite umwaka umwe wo kubaho, iri ni isomo ukwiye kwiga. Ese wakora iki? Mbega ikibazo mbajije. Tekereza unsubize. Ni kiri sere nawe ukibaze. Ese kuki natekereza ko nsigaje kubaho umwaka umwe? Ntega ntabwo uzabaho iteka ryose, ariko ndacobora. Ngaho rero nsubize. Natangira gusenga, nkegera Imana, nkatembera cyane, nkajya kwiga gitari. Ari gutekereza, nawe wisubize. Ikindi gikurikiye, nawe wisubize ibibazo. Nagerageza kuba umuntu mwiza, natekereza nawe usubize.
nanone आया तो उनसे माफी मांगता nkasaba wese imbabazi जो लोग दिल के करीब हैं nkamarana igihe cyanjye nabo bose numva nkunze लेकिन सबसे ज्यादा मैं लोगों की मदद करना ariko ikintu cy'ingenzi nkafasha abandi खास तौर पे कुछ ऐसा करना चाहता जिससे लोगों को ngakora n'ikintu cyatuma abantu bose bo mu isi bagira amahoro n'ibyishimo. Icyo rero niyo cyo nshuti yanjye ndimo ndakubwira. Ngaho mbwira ubu ngubu niba byose uri gukora ni cye kimba kigushimishije ubu nta na kimwe kandi nibyo nta kidushimishije nawe utekereze nta na kimwe kidushimishije. Ntabwo dushaka kwakira ko turi abagenzi kuri nosi ko hari igihe kizagera amahoro agahagarara. Uwo munsi twese tuzapfa tuzashyingurwa igihe kinini ariko umwaka umwe biragaragara nk'aho igihe cyo kubaho ntabwo tuzi n'igihe niba n'uwo mwaka ushitse kandi nibyo ntabwo tuzi n'uwo mwaka tuzana wubaho. Noneho dukora iki? Noneho tuvane indorerwamo zacu tuvane izina ryacu mu ndorerwamo noneho mano yirandorerwamo namubwira ngo yirekeraho. Ibuka ubyo twatekereza gutangira bande yacu nshyashya ariko ntabwo twigeze turekera. Ndetse nanjye ndeka akazi nkawe ariko se ari kubitekerezaho. Indirimbo nyinshi twanditse enye ubona ko uyu Imran yabyishimiye. Ese Kashifu ukeka yuko azishimira kuririmba cyane? mubaze nawe umubwire uko bimeze. Tegereza noneho nkwereke. Ubona ko Danesh nawe yagezeho bikamunyura. Ubona ko Danesh yashyize ubwenge kujya agateke aza yuko abantu bakeneye amahoro n'ibyishimo kuko bakeneye kwirukanka inyuma y'amafaranga ubwamamare n'intsinzi kandi natwe ko turabikeneye. Nuko Kagenzo wakoze kuza nawe utekereze ku kintu wakora mu mwisi yacu kugira ibintu bigenze neza kandi twe kanayoborwa na Hamikazi ubakayoboye ni Minaj Zuberi kagafilme kayembwe kuri Tamad nka kambere mu zambere. Ndagushimiye wowe gusa ni isomo dukwiye kwiga twanatekerezaho. Ndabashimiye ciao mwari kumwe nanjye The Brooklyn. Iyi ni Desk Media Desk TV kwa subscribe tujye tubana buri munsi. Thanks.